Samweli arababwira ngo ntihagire uhirahira kugira icyo afata, uyu mwana nawe atari yaza. Ngo bazana Dawidi. Dawidi ahageze ngo Samweli yuzura umwuka wera, arangije afata ihembe ry'amavuta yegera Dawidi, arangije amusuka amavuta mu mutwe. Dawidi yuzuye umwuka wera aravuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye, ntabwo nzakena. Aryamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi. Turabashuhuje inshuti bakunze b'ibyiringiro by'Abera TV, amahoro y'Imana bane namwe, buntu bw'umwami wacu Yesu bubane namwe cyane cyane cyane. Ni ya nshuti yanyu Gasigwa Jean de Dieu, mufatanyije gucungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Ninjye ubasuhuza n'abaramutsa, amahoro y'Imana nabane namwe. Uyu ni wa mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge Imana, hanyuma tuganire neza ku ijambo ry'Imana. Turagushimiye Mana yacu, turaguhimbaje cyane, tugushimiye ko uri Imana igira neza, tugushimiye ko uri umurengezi w'ubugingo bwacu. Waravuze biraba, utegetse birakomera. Uyu ni umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Jambo ryawe riraturuta ubukuru, jambo ryawe ni umutsima utera imbaraga. Turasenze ngo umuntu wese ugiye gukurikira iki kiganiro, iri jambo rigira ahantu rimukura, rigire n'aho rimugeza, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Zaburi, Zaburi ya 25. Turasoma umurongo waho wa mbere, reka bariho duhera, ubundi twumva ikintu Imana idushakaho muri uyu mwanya. Uvuze ngo ni Zaburi ya Dawidi. Uwiteka niwe ncurira umutima, Mana yanjye nowe niringiye, ne gukorwa n'isoni. Haleluya. Abanzi banjye be kunyishima hejuru. Gatatu waravuze ngo siko bizaba mu bamutegereza, ntawe uzakorwa n'isoni. Abava mu isezerano nta mpamvu nibo bazakorwa n'isoni. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Turashimira Imana ko iduhaye uyu mwanya mwiza wo kuganira ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima, ijambo ry'Imana ni imibereho. Iyi Bibiliya, iki gitabo ni igitabo kidasanzwe. Ibindi bitabo abantu barabisoma, bakabisoma bashaka kunguka ubumenyi, ariko bakabisoma uwabyanditse adahari. Ariko iri jambo ry'Imana ni ijambo dusoma tukarisoma ari inyuguti, ariko ku muntu ubyizeye bikamuhindukira igitangaza, bikamuhindukirira ibintu bifatika. Mu yandi magambo, cyo tugisoma n'uwacyanditse ahari, kuko mwuka wera abana n'abantu b'Imana. Imana ishimwe cyane. Dusomye ijambo ry'Imana Dawidi yavuze arimo arasenga, aravuga ngo Uwiteka ni wowe ncurira umutima wanjye, kandi Mana yanjye ni wowe niringiye, ne gukorwa n'isoni. Aravuga ngo abanzi banjye be kunyishima hejuru. Ariko avuga ijambo ryiza, aravuga ngo ntabwo ariko bizabora, ntabwo ariko bizahora ku bantu bamutegereza, ntawe uzakorwa n'isoni. Haleluya. Mfite ijambo nshaka kukubwira rivuga ngo ntabwo ari uko bizahora. Oya, reka nguhumurize nkubwire ngo ntabwo ariko bizahora. Ibyo bintu byanze kurangira, ndagira ngo mpumurize ubugingo bwawe nkubwire ngo ntabwo ariko bizahora. Uyu ni umuhungu Bibiliya ivuga witwa Dawidi, Dawidi mwene Yesayi, Yesayi w'i Betelehemu. Bibiliya ivuga kuri Dawidi yavukanaga na bene se bari barindwi. Hanyuma ijambo ry'Imana Rivuga ko Dawidi yari umuhererezi. Ku bantu basomye Bibiliya bagasoma n'amateka, uyu muhungu witwa Dawidi, ise Yesayi yamubyaye ku wundi mugore, cyangwa se mu mvugo z'ab'iki gihe bamwita umwana w'urukundo, kuko ntabwo yari avindimwe na bene se kuri nyina, ahubwo bavindaga imwe kuri se. Bakabihera kuri Zaburi Dawidi yavuze ya 51, avuga ngo dore naremanywe gukiranirwa, mu byaha niho mama yambyariye. Haleluya! Uyu muhungu witwa Dawidi, ise amaze kumubyara amuzana mu rugo, ariko ngo amujyana mu ishyamba yigira kuragira intama za se. Aha niho hantu Dawidi yari yibereye, agomya kwiragirira intama za se. Hanyuma igihe kimwe Abisiraheli barasakuza. Mbibutse neza, kera Imana niyo yayoboraga Abisiraheli, nta mwami bagiraga, bajyaga bagira abacamanza. Ariko igihe kimwe Abisiraheli bareba andi mahanga bari baturanye, bareba andi mahanga bari babangikanye, babona afite umwami, bumva barabiharaye, bumva nabo bagomba kugira umwami. Batera hejuru barasakuza, babwira Imana, baba ngo dushaka kugira umwami. Imana ibimikira Sawuli. Imana yimika Sawuli, imwimika iramubwira ngo genda utere Abameleki, kubera ko nibutse inabi bagiriye ubwoko bwanjye bwa Isiraheli. Reka nkwibutse nshuti yanjye uneze amatwi, Uwiteka ajya yibuka ibintu byose bibaho. Imana iribuka. Imana ibwira Sawuli ivugiye muri Samweli, iramubwira ngo nibutse inabi Abameleki bagiriye ubwoko bwanjye bwa Isiraheli. Navuganye nabo mbabwira ko nzamaraho kwibukwa kwabo. None genda urimbure Abameleki bose, ubakureho ubice, uhere ku mwami wabo ugeze no ku matungo yabo, ubice bose ubatsembe, kugira ngo imvugo yanjye ibihame nk'uko nabigambiriye. Haleluya! Imana ijya ihora inzigo bene data. Hanyuma uyu mugabo witwa Sawuli ngo agere mu Bameleki, arokora umwami wabo witwa Gadi, aramurokora, amurokorana n'intama z'ibidohagire, amurokorana n'inka nziza, amurokorana n'abakobwa beza. Agezeyo arobanura ku butoni, atwarwa n'amarangamutima. Imana ngo ibyitegereze. Mbibutse neza, iyo umuntu ahushije intego y'urugendo, iyo umuntu ahushije intego y'ibyo Imana igambiriye, nta kintu Imana iba ikimushakaho kuri uwo mwanya, ahubwo Imana iramwimura ikaza n'undi muntu uzayubaha. Hanyuma Imana ivugana na Samweli, iramubwira ngo nicujije icyatumye nimika Sawuli, dore genda wirebere. Ngo Samweli amanutse agiye guhura na Sawuli, ngo agereyo amubaze ngo uko gutama kw'intama nuko guhogera kw'inka ndi kumva mu matwi yanjye n'ibyiki bimeze bite? Nkaho Sawuli yakwihannye, atangira kuzana ibintu by'ubwenge muri uyu murimo, aravuga ngo abo twari kumwe nibo babirokoye. Nkaho yaciye bugufi, atangira kubeshyera abandi bantu. Samweli agomya kuririra Sawuli, ariko Imana ivugana na Samweli iramubwira ngo uzageza he? Uzageza ryari kuririra Sawuli? Imana ivugana na Samweli iramubwira ngo ahubwo fata ihembe ryawe. Haleluya! Fata ihembe ryawe, nurangiza uryuzuzemo amavuta, uzamuke ujye Betelehemu, hariyo mbonyeye umuntu mu rugo rwa Yesayi ufite umutima umeze nk'uwo nshaka. Reka nkubwire muntu w'Imana, iyo umuntu akiranutse akubaha Imana, Imana iramurengera. Imana imugirira neza, Imana imuvuga ibigwi. Haleluya. Hanyuma uyu mugabo witwa Samweli ngo ahagurukana ihembe, ariko ajijisha Sawuli kubera ko yari bumwice. Mbibutse neza, Sawuli yayoboye imyaka 40, ariko imyaka 2 niyo yemerwaga n'Imana. Indi myaka yose yayimaze yica abahanuzi, yayimaze arwanya ubutumwa bwiza, yayimaze arimo arenganya umurimo w'Imana. Ariko turashimira Imana, nubwo Sawuli arimo arwanya abantu b'Imana, ariko ntabwo azabanesha, kuko umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo kubw'imbaraga ze dufite tuzabaho tubeho no mu rupfu. Haleluya, tuzabaho tubeho no mu rupfu. Imana ishimwe. Ngo Samweli agere i Betelehemu, agere kwa Yesayi, ngo asange bamwiteguye nk'umuntu ugiye gutambira Uwiteka igitambo. Ngo ahamagaza abahungu bose ba Yesayi, kubera ko Dawidi yiberaga mu ishyamba, uyu ntihagira umuvuga, ntihagira umuvugaho. Hanyuma Samweli ngo ahamagaza aba bahungu, habanza haraza Eminadabu. Eminadabu uyu nguyu yari umutware mu basirikare, yari mukuru mu basirikare ba Isiraheli. Ngo ahagere Samweli amwitegereje, ngo aravuga ngo nta kabuza, uyu niwe Imana yimitse, n'uyu ugomba kuyobora Abisiraheli. Ariko reka mbabwire, umugambi w'Imana ntabwo ari nk'uw'abantu, kandi iby'Imana ntibiyoba, iyo bijya birahazi. Haleluya. Ngo Samweli azamura ihembe agiye kumumenaho amavuta. Imana iravugana nawe, iramubwira ngo hoya, wireba ku gihagararo, wireba ku myenda, namugaye. Mu yandi magambo, mu murimo w'Imana harimo abantu bisigaraniye imyenda, ariko ndagira ngo nkubwire, gerageza gutunga umutima umeze nk'uw'Imana ishaka. Haleluya. Hanyuma Imana iramugaya, ngo bazana Eliyabu, ngo ahagere Samweli aramureba, nawe yari umusirikare mukuru mu Bisiraheli, ngo amwitegereze, aravuga ngo nubwo Eminadabu byanze, ariko uyu muhungu niwe ugomba kuba umwami wa Isiraheli. Ngo azamuye ihembe, Imana iramubwira ngo hoya, n'uwo nguwo namugaye. Bazana Shama, Imana nayo iramugaya. Hanyuma Samweli cyangwa se uyu mugabo witwa Yesayi atangira kuvuga ngo ariko abahanuzi b'iki gihe nuko basigaye bavangirwa, niba atabaye Eminadabu n'abe Eliyabu n'abe Shama, aribo bize neza, aribo bafite kaminuza, aribo bafite amapeti meza mu gisirikare, none umwami yaba nde? Bazana abandi bahungu, ariko bose Imana irabagaya, kuko yari yabarebaga ikabona ni imyenda gusa. Ndagira ngo nkubwire nshuti yanjye, mu murimo w'Imana urimo, gerageza ugire umutima umeze nk'uw'Imana ikunda, umeze nk'uw'Imana ishaka. Ubwo Dawidi ntawe wari wamutekerejeho, yari akibereye mu ishyamba, yari akiragiye intama, ariko akarwana ishyaka. Idubu yaza gufata umwana w'intama, Dawidi akayiwambura, yarangiza akayica. Imana ibirebe, ibona uyu muntu Dawidi azagira umumaro mu murimo w'Imana. Haleluya, tuvuge ngo amen. Hanyuma Samweli abaza Yesayi, aramubaza ngo mbese nta wundi muhungu ufite muri uru rugo rwawe, nta wundi utazanye muri ibi birori, ko abandi mbazengurutse Imana ikabanenga, nta wundi muhungu waba usigaranye? Ngo Yesayi abwira Samweli, aramubwira ngo ariko nubwo nakizeye, ariko hari akandi gahungu k'agahererezi kibereye mu ishyamba kandagiriye intama. Ngo Samweli atanga itegeko, aravuga ngo nta muntu uri burye, nta muntu uri bunywe. Haleluya! Iyo Imana ikwibutse igitanga itegeko, nta muntu wagira icyo afata utari wahagera. Ndagira ngo nkubwire, Imana ikoresha itegeko ku buzima bwawe, itegeke abakurenganyaga bahunge mu izina rya Yesu. Samweli arababwira ngo ntihagire uhirahira kugira icyo afata uyu mwana nawe atari yaza. Ngo bazana Dawidi. Dawidi ahageze, ngo Samweli yuzura umwuka wera, arangije afata ihembe ry'amavuta yegera Dawidi, arangije amusuka amavuta mu mutwe. Dawidi yuzuye umwuka wera, aravuga ngo Uwiteka niwe mungeri wanjye, ntabwo nzakena. Andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, ngo asubiza intege mu bugingo bwanjye, kandi anyobora inzira yo gukiranuka. Ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sindatinya ikibi cyose, kuko ndi kumwe nawe. Ngo inshyimbo ye n'inkoni ye birampumuriza. Avuga ijambo rikomeye, aranga Uwiteka, haleluya, antunganyirije ameza mu maso y'abanzi banjye. Dawidi anejejwe n'ayo mavuta, yuzuye umwuka wera, aranga Uwiteka antunganyirije ameza mu maso y'abanzi banjye, ansize amavuta mu mutwe, igikombe kiraseseka. Ngo ni ukuri kugirirwa neza n'Imana bizanyuma w'iminsi yose, ngo nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iminsi yanjye yose nkiriho. Haleluya! Ageze ku ngoma atari yaba umwami, Sawuli agomye kumuhiga, Sawuli aramugenza. Dawidi aza gusenga Imana, aza kwinginga Imana, asengera muri iyi zaburi ya 25, aravuga ngo Uwiteka, haleluya, ni wowe nyurira umutima wanjye, Mana yanjye, ni wowe niringiye, ne gukorwa n'isoni. Umva nkubwire mama, Imana itahabaye isoni zagukora. Isoni ntabwo zikangwa n'inzu nziza urimo, isoni ntabwo zikangwa n'imodoka nziza ugendamo. Isoni zagukora atabaye Imana nawe zagukora. Aravuga ngo ne gukorwa n'isoni, abanzi banjye be kunyishima hejuru. Ariko avuga ijambo ryiza, ngo ntabwo ariko bizaba. Haleluya! Ku bantu bategereza Imana, ku baririmbyi bari mu murimo, ku bashumba bari mu murimo, ku barokore bari mu murimo, ntabwo ariko bizaba. Ku bantu bategereje Imana, umva nkubwire, ntabwo ariko bizaba. Ntabwo uzagomya mu bushomeri. Imana nawe yababaza umuntu, ntabwo yamubabaza iteka. Reka nguhanurire nkubwire ngo siko bizaba mama, ntabwo ariko bizahora. Ubwo buzima bwawe ntabwo ariko buzahora, iyo mibereho yawe ntabwo ariko izahora. Imana irabihinduye, ntabwo ariko bizaba. Kubategereza Imana ntawe uzakorwa n'isoni. Wategereje Imana nta mugabo uzakorwa n'isoni, yategereje Imana. Nta musore uzakorwa n'isoni, yategereje Imana. Oya, ntabwo ariko bizaba. N'Imana ihindura amateka, abantu bagahindura amagambo, abavuzaga induru bakavuza impundu. Reka nguhanurire nkubwire ngo ntabwo ariko bizakora. Imana ikurinze gukorwa n'isoni kuko wayitegereje. Imana irabikurinze, ntabwo ariko bizaba ku bantu bategereje Imana, ntabwo ariko bizaba ku barokore basenze, ntabwo ariko ubuzima bwabo buzahora. Imana ihinduye amateka mama, Imana ihinduye amateka papa, Imana ihinduye amateka. Nari mvuze ngo ntabwo ariko bizaba ku bantu bategereje Imana. Ntawe uzakorwa n'isoni kereka abava mu masezerano nta mpamvu, nibo bazakorwa n'isoni. Imana ibaha umugisha kandi amahoro y'Imana aganze. Humura, humura, bwira umutima wawe ngo tuza, Imana ntabwo izagukoza isoni. Murakoze cyane. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Yari ya nshuti yanyu ibakunda, Gasigwa Jean Dodier. Imana ibaganze kandi Imana ibahaze ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Amen.